The Zoom TV 24. So, andi makuru ari gucaracara rero mu myidagaduro, ngira ngo wabonye yuko King James yashyize hanze indirimbo nshya yitwa Meze Neza. Ameze neza ariko byo. Oya. Ikibazo, iyi ndirimbo nahise mbona hari abantu bayikunze cyane. Urumva bari kubwira umukobwa wamutaye, akamubwira ati: "Wagiye uzi ko wenda ntazabaho ntagufite," ati: "Ariko ubu ndagira ngo nkumenyeshe yuko meze neza nubwo udahari." Hari abantu biriya rero nahise hari nk'indirimbo iza ukahita ubona abantu inzika bafite ku mitima. Hari abantu rwose batatinye gufata iyi ndirimbo akayikubita nko kuri status yose, atanaciyemo n'agace byibura ngo avuge ati "Meze neza nyine." Buriya hari abantu, ikintu nyine nkundira King James, kinamufasha muri muzika ye, hari ukuntu nyine imyandikire ye, stories akora ziba ari stories z'abantu n'ubundi zigaragara zihita zifata zitari na imitima private. y'abantu, zitari ibintu byo kuririmba biri aho. Wumva nk'iyi ndirimbo Meze Neza, ibyo byo byose umuntu wese wakatiwe, watewe indobo, ufite aka ex ubu ku ngubu ruhande. na wa mutipe wagiye kuhita agakubita akubwira ati: "Meze neza." Ko si byo ni iki? Ndabeshya riri? Ni ukuvuga ngo umuntu urumva riri nawe aba ari hariya inyuma ya kamera, ari kugenda turebera uburyo byifashe. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ubu ngubu wakatiwe, ufite inzika ku mutima, ewa ubu ngubu agiye guhita avuga ati: "Meze neza, meze Ariko neza, rero meze neza." Njye nabonye uretse n'ibyo ngibyo, Abanyarwanda nyine dushimishwa no gushyira utuntu dushya kuri status. Njye ndumva buriya harimo n'abari buzishyireho batazi intandaro batanayumvisha. yabyo, nta no just akumva beat, Abanyarwanda turaharara. atarafata amagambo agahita ashyira status. Ni ukuvuga ngo Abanyarwanda cyakora cyo maze kubona ko duharara, dukunda ibintu bigezweho, ibintu bigezweho natwe tuhita tubyafunga. Oya, noneho hari ibigerwaho ukabona tubiharaye bitagakwiye. Nyine nta kidasanzwe kiri mu ndirimbo ya King James, ko iyo uyumvishe ihita ikwibutsa izindi ndirimbo yagiye akora mu minsi yashize, Narikiniraga, Mbabarira, Birandenga. Nyine ni indirimbo ituje, igenda gakeya, ariko ni indirimbo nyine ifite amagambo wumva nyine arimo kwishongora, reka mbivuge gutyo. Buriya kubwira umuntu wakwanze ngo meze neza, Meze. n'ubundi ni ukumwishongoraho. None se? Biryana mu mutwe. Ubundi ni sinkubeshye. ukumwishongoraho, urumva? Ariko nyine ni harimo message nyine byumvikana yuko igomba gufata ku mitima y'abantu, kuko buriya icyiza cy'ubuhanzi, ugomba kuririmba ibintu ubona ko hari abantu uzaba uvugiye, apana kujya hariya ngo uvuge ngo ibintu ngo bidasobanutse, imyandikire iri aho, umuntu azumva akabibyina gusa, akabifeelinga, ariko atari indirimbo umuntu yakumva rimwe, kabiri, gatatu. So King James rero nawe ni umwe mu bahanzi bakora indirimbo umuntu yavuga yuko igihe cyose uyumvishe n'ubundi uba wumva wayumva bitewe na message irimo. Akaba rero yamaze gushyira indirimbo hanze. Ariko nta mashusho. Aya ni amashusho, ntabwo amashusho arayashyira hanze, ariko mu minsi ishize numvaga avuga ko agiye kujya muri Amerika muri gahunda ze z'umuziki, n'ubundi gukora kuri album ye. Ikindi, iyi ni n'indirimbo yitiriye album ye yayise Meze Neza, album ye ari gukoraho kuri ubu ngubu. So reka rero dutegereze n'igihe amashusho azayashyirira hanze. Sha, nkurikije uko bimeze ndumva Nawe utarakanda subscribe, kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.